Ah, yo baby, umeze ute se? Meze neza. Guhera uyu munsi ndagukatiye, ntabwo nzajya gukundana nawe. Okay, nta kibazo. What do we have this? Ni kugira ngo n'undi munsi. Ndakubwira, ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. How many times would they? Amasazi saturitse ma. Dore ngahe. Eh. Zambura se nyine witunukire. Samani. Kelvin Hitches. Ibyo nakubwiraga mama, uno mutipe ubundi nta mukobwa yateretaga mwemeza. Ahubwo birangira uwo mukobwa we yifuze ko bakatirana. Umva iki kigo ndaki. Reba. Umva ye. Ehe. Uzi umushiri, uzi ukuntu baby wanjye anyemera? Baby wakwemera? Aranyemera byatanje. Eh. Eh, Koko se? Nigeze kumubwira ngo dutandukanye. Yararwara aremba. None nigeze kurwara. Bamurwariye amuru. Nigeze kurwara. Eh. Aje kunsura asanga narwaye. Reba sha. Twahise arwara araremba kurushaho. Umva ye. Wewe cyo nkubwiye cyo. Kurusha njyewe warembye. What do we have this? Nongeye kugira mbemeze. Ngiye guhamagara shiri wanjye. Nimukatira mwumve ukuntu agiye kunyiginga. Natwe. Uyu wemeze. Eh. Muraje murire we na Danoti. Bashira wawe ugiye kumukatira. Ahubwo warahita bigutanga. Ah, yo baby. Umeze ute se? Meze neza. Guhera uyu munsi ndagukatiye, ntabwo nzajya gukundana nawe. Okay, nta kibazo. What do we have this? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kundeba se ibyo avuze ntabwo bisekeje. Birasekeje rwose ko ufite channel ifite abasubscribers batanu. Bangahe? None kiri kunseka. Umuntu w'umugabo. Uzi ko niwe waba ugifungura channel utagira abasubscribe batanu. Maze kugera 1K. Ibaze nyine channel. One. Maze kugera 1K. Urebe. Do, birakubwiye ngo channel ifite abasubscribers Eh. batanu. Wandike. Ni 1K. Ah, reka 1K. sigwe. Itonde ariko, itonde. Wasabaye witonze. Itonde ariko. Jama, reka mbikwereke n'undi munsi utazaza. Wabinyeretse se. Itonde Ko mbibereke. mbizi ko ari abasubscribe batanu. Bitanu. Gira nyine, gira tugira. Reka mbikwereke. Nyereka nyine. Nyine reka Ako mbikwereke. gatoki ndagaca. Gira nyine tugira. Wa kina nyine. Gabanya amahane nyine kufite Shyiramo nyine Okay, nawe duture. reka mbikwereke. Subscribers Jewe barangatiye none nawe ukaza. batanu. Batanu. Umuntu w'umugabo. Wiyongereye ubwato. Ngo nayihebe. Utangiye kwishima mu Bariyongereye babaye 42. 42. Ahubwo si imaze imyaka ingahe? Maze imyaka ingahe? Turebe. Mu myaka 5. Abasubscribers batanu. Man. Batanu. Twe mfungura channel. Mu mwaka ikabigize 1K. I don't want peace. Itonde Umuntu maze. w'umugabo. Problems. Wari muraseka icyo tubeshya ngo wambara Kelvin kandi ugomba. Utambwa ko waje mu bantu yagonetse. Ndakubeshya se aragonda. Wagonetse man. Abwize n'ukuri. Uragoneka. Ubundi papa. Ejo bundi yanguriye agakarito ka TI. Anguriye agakarito ka Miami. Udukingirizo. Ka Miami bro. Miami. Twa dukingirizo. Miami. None ejo bundi yazaniye na Calvin. Kuki se ugondeka numva baba bakubwira? Ibyo wagonetse. Eh. Eke. Okay, njye ngiye kubereka Calvin kugira ngo n'undi munsi. Ndakubwira, ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga, ariko Satani Kavutaka kajezi bwana. Niko ugondeka. How many times would they? Amasazi saturitse ma. Dore ngahe. Eh. Zambura se nyine witunukire. Samani. Reka kuri mesi. Ubirakariye muse bro. So yagiye se ubundi mu Bushinwa Yego, ko wabivugaga. Eh? Kelvin Hitches. Eh? Kelvin Hitches wayibonye. Barya batangiye gukora crazy z'amajezi. Dora. Eh? Nyine Kelvin z'amajezi man. We bireba. Danoti. Ya Dano. So aheruka kuva mu Rwanda. Mu Rwanda. Agiye i Burundi. Usibye kuva mu Rwanda se ajya ava muri karitsiye. Hari n'ikintu cyarashingura se mu Mureke. Rwanda. Sirirwa aryamye ngo abana be bazamugira. Eh, bazamukiza da. Zamukiza. Zamukiza. Sudi ko munseka gutyo ni ubwa mbere mubonye Kelvin z'umukara ziva mu Burundi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.